Ubwoko bwanyu murabannyo koko. Ngaho nyica birangire. Sibyo, kandi kiriya gikobwa cy'ikigore kigira amahane ngo ni boss. Tugiye kwica yadukuramo roho. Ariko buriya ko kugira ngo nkuremo umutima, njye namuca ibere. Giant TV Show. Boss, bimeze bite? Urumva kiryoshye? Kiraryoshye, mana. Ariko boss rero, nawe njya mvuga ibintu ukagira ngo ndi Babiloni, ariko ntabwo mba ndi Babiloni. Buriya rero ubushize twakoze akazi keza pe, wagakwiye kutwongeza amani. Ariko kiriya kintu wakoze nicyo, kiriya kiguryi cyari kuzana ubuntu bw'ubugambo. Ubundi ni ukujya tujya tubakura mu nzira, nta bintu byo kuvuga Iyo ngo utakica turagira cyari Bashobora kuzana no ubugambo. kudutanga. Iki cyose tuzatubona kizana ubugambo, tuzajya duhita tukica, nta bintu byinshi kujya dukura mu nzira ishyano, nta bindi. Yesu boss, ko kujya tubakura mu nzira. Amura amadage man, njyewe namubonye uriya muntu, umva man, ariko wagira ngo yari n'umuyobozi. Ni amabyi wongerera gutya we. Uriya muntu iyo tutamwica, yari kudutanga, urumva abantu bose bakatumenya, kandi aha ngaha turayoboye. Azibeshya avuga ari no mu mva, nzasubirayo musangemo nongere nanjye mwite. Uri ikigori. Hari uvugira mu ndamane, ntawe Atavuga. Byararangiye, byararangiye. Nawe gahunda ya siteye. Nawe kuko mwavuze ko kutwongeza hagomba kuza. Uramusubiza man boss. Umva mwa madage mwe. Ikintu cyo kubongeza rero, ariko nicyo, ariko waripampa, narakubonye umuntu wanyura ngo Mana yanjye, niko ye mwa arakwangaje, uri uwa mbere. Umva. Cyane Cyane. Nacyo wagiciriye isiringa rega, burya narabarebaga, njye mba ndi gukontorora, njye mvuga ati ikibyica nicyo kijya mu Turabizi, mba mbizi njyewe ko wahita burya ukandangiza, ubwo tukahita mu mwuga. Rero mbabwire ikijyanye n'umushahara, wowe ndaza kugukubitiraho agacumi. Ibyo bintu nibyo. Nawe agacumi, si sawa mwabintu? Akazi twakoreye neza. Tutatubikora nk'akazi. Muceceke noneho mbabwire, nanze muhekenye ku kigori mwama. Ndakubwira njye uyu mwuga nawujemo, umva, mvuga ati ndashaka abantu dukorana bashoboye. Nanze amadage. Hari udukobwa twajemo mbere, tukajya kwigira gutya, tugashaka gutanga insutsu, nta by'insutsu man. Uzi man, njya kwemera kuza ngo umpe akazi, yewe naribaga nkagenda niba ntitwagegena abantu bitoraguriye bashyize mu nzu, noneho narangiza nagera mu nzira nkabura umuntu uzingurira, bikaba nk'aho nzikarangira nkazirira, ugasanga ni amadage nkadakomeye, ugasanga nta kintu bimariye. None ubu ngubu Guhera kuri gashitani igihe nugeze mu madolari. Amadolari. None ko hari ikintu gisigaye, hari umugabo nabonye utaha hariya haruguru, sibyo? Nimugoroba, nimugoroba ari buhaca. Tuba buduca hariya. Afite imodoka za zindi zitwa V8. Mva mwa madage mwe. Mugira gutya mu kantu mbongeje, ni mwebwe mugiye kuyishakamo kugira ngo ayo mafaranga aboneke. Mwigira amadage man, ibyo ntabwo muranzi, muranzi. Kajya kaza kona imodoka kakayisiga hariya. Nta bintu Bikazana by'iminyago, ubu ngubu ko wavuze ngo kajya wongeze kona agashahara. Tufungura imodoka. Umva rero mbabwire, ubu gahunda y'uyu munsi bimeze gutyo, ni uku birangiye. Ni fresh. Kariya mugafata, mukureho umwanda mutware. Cyane. Wa wundi rero turabwaka hariya, mumunzanire kariya kamodoka tugatsindire. Yego. Rena, Rena, kiriya kigoryi kigihe man, kigihe kiriya kigoryi. Ariko noneho ninyifata, nindamuka nyifashe, ndarura ibifu byabyo. Ibaba we, ndamukuramo umutima nimufata. Ubusagiye man. Nuko mwana atari no kukireba. Mwana yanjye. Noneho boss aratwica. Aratwica noneho. Uyu munsi mva ndakurahira. Uyu munsi ntabwo turi buyabone, ntabwo turi buyabone. Ariko uva ngo kuri turi bumubwire. Tumubwire ati twamufashe, dusanga afite ibyuma birenze ibyacu. Sibyo? Turamubeshya ngo tugiye aka kanya kubera ari tutamubeshya. Araduca ibintu. kwicana. None se bagiye hehe akana ko Sha nyine nanjye byacanze pe, ni ukuri ko Imana dukura mu mutima boss. Ye baba we, boss aratwica nitutareba ikintu tumubeshya nk'uko nabikubwiye, aratwica burundu. Reka nkubwire rero, ahubwo tugende tujye kumubwira ko twabuze. Ariko reka nkubwire man, buriya rero ubuze inda yica umujyi, sibyo? Kandi kiriya gikobwa cy'ikigore kigira amahane ngo ni boss, tugiye Yakwica, yadukuramo roho. Ariko buriya ko kugira ngo nkuremo umutima, njyewe namuca ibere. Buriya njyewe nubone yica abantu uriya akagira ngo mwari muyaga we. ndamureka akabica, ariko we namwica nkamusatura, nkamubaga igice hirya ikindi hirya. Urambwira ngo uriya mushenzi ubundi agiye hehe? Ngo mbwire Ko twari tumuri inyuma gutya, ubundi aducitse gute? Sibyo, n'ubundi twabuze bwana, reka tugende dusubire ku gasima kacu. Ntabwo turi bubure ubundi muntu dufata tumushyire boss. Ubundi ibyo kuzana iby'inka yarembye abijyane kwa zose cyangwa kwa nyina. Na uriya muntu ubona wamututse ngo umuntu yagucitse gute? Ah, ariko se ubundi yigeze ibiki bikwa yazabijyane? Yihuta ahubwo atagira abaducika. Twagiye. Ubona kugura batinya barumva. Cyaducitse. Murashaka iki? Ntaducitse, ubuze ndamena umujyi. Ó tiẹ̀ ti jáde ti what? Mo jẹ jìyà lórí àwọn ọmọ mi. It was at this moment that Uratera indi seseme wa mbwa we, tuze tujya kwa boss aka kanya none. Boss, iyi mbwa yo yanatugoye kugira ngo tuyigeze hano, yatugoye cyane. Umva, byatugoye aho, umva. Uyereke ikosora, uyihe ibyayo, uyihe ibyo ikwiye. Uyu yabagoye gute? Yabirukanyije. Si ibintu kutwirukansa gusa uyu. Yashaka no kudukubita, yashaka no kudukubita agira ngo hari twe turi abantu. Wa kigabo. Ko turi amagini we. Yesu we! Uretse iki ngiki cyo noneho byose nta n'icyo tumusigira uyu. Habe na ahubwo uyu nguyu, mva. Afite ibicyo ari kubundi. Kumubona ari inyatsisi. Arabise boss, iki ngiki rero cyo cyanatugoye, cyatugoye wumva. Yaratumye wa wundi nawe waducika umwe wadutuye. Twe twafashe cya kindi cyara kirangije, uyu nguyu ahita amukikije, nta n'isoni. Wowe uragora boss, muhereze ibyiwe boss, muhereze ibyiwe, ubundi aratuza. Ubundi wowe uratuzi, twe turi amagini, kwica amagini tukimanukira. Wa kigabo. Kamabwire. Tukirangize. Tugiye kumurangiza. Ubundi n'ukuntu yatugoye. Kubanza natwe tukaba tukamwumvisha. Mumureke. Mumureke ngenda mwirangiriza ubwanwa. Kwanza ntabwo nanakwica n'umuntu ntabanje kumureba. Hano cyabaruhije tumurebe. Sibyo? at this moment he knew. Boss, ko wikanze abantu bose wishe, uyu ni kuguteye ubwoba? It was at this moment that he knew. Chérie, mbabarira. Ubwoko bwanyu muri abanyoko. Ngaho nyica birangire. Giant TV Show.